ushobora gukora amandazi yawe aryoshye. Abenshi mwasabye ngo ushobora kutwereka ukuntu bateka amandazi. Yes, uyu munsi ngiye kubereka ukuntu ushobora guteka amandazi yawe. So uyu munsi mfite ifu hano ngira ngo murayireba, ifu dusanzwe tumenyereye abantu mwese mukoresha amandazi. So aha ngaha fitemo ibikombe birindwi. So ibikombe ndi kuvuga njye napimye kuri iki gikombe iki. So iki ngiki ni igikombe ngira ngo murabona ko byanditseho ni 250 ml, ari 1 cup. So iki ngiki napimye, noneho nkakata nk'uku nguku ngashyira hariya. So nakoresheje ibikombe birindwi. None uyu munsi rero ikindi cyo ndi bukoreshe, ndakoresha intuze imisemburo yanjye. Hano mfite imisemburo ibiri, mfite uyu ngu bita baking powder. So aba ari umweru imbere ni ifu, noneho nkagira n'uyu nguyu uri hano wanditseho bread machine na refreshment. So n'umusemburo w'intete, ni intete ziba zirimo. So ngira ngo murazimenyera abantu bakora amandazi, anga murabizi. So ni ukuvuga rero mu bikombe birindwi byanjye byifu nakoresheje, ndaza gushyiramo uyu nguyu w'ubutete, ndaza gushyiramo ikiyiko kimwe gusa. So ikiyiko kimwe, so ni ukuvuga ikiyiko kimwe, so ni ukuvuga ni iki ngiki ndi bukoreshe. Ntabwo ndakoresha iki kiyiko, ndashyiramo umusemburo w'ikiyiko kimwe. Noneho n'aha ngaha ndaza gushyiramo ikiyiko kimwe, muri kureba. So noneho nindangiza, hano ufite amavuta. Aya mavuta natekeshejeho rimwe kuko amavuta burya atetse amandazi inshuro zibiri, niyo akenshi ateka amandazi neza. So n'amavuta iyo nyatetse mu bisanzwe ndaza kubereka mbere yuko njya kugira kuvuga ngo narangije kubivanga byose, ndaza kuyateka amavuta yanjye iminota 15, nubwo nari narayatetse. Ariko amavuta atetse, uwo uratetse iminota 15 ugatekesha amandazi ukongera ukayabika, ni nayo nakuyeho. Nakuyeho intuze, nakuyeho iki igice cy'igikombe, akangaka ngo agace k'agakombe niko mfite hano muri aka kantu mureba hano. So niyo ndi bufate nkavangamo hano. Noneho nindangiza uko ndi bubigenze, noneho mbabwire. So njyewe ubwanjye ndamanza muri iyi ntuze, iyo manza kuvanga bino bintu byose, kuko mfite amata ya Nido hano nanone ndaza kwagura uko ndi buyakoreshe. Noneho nkagira n'isukari, ariko irasye cyane. So iyi isye cyane niyo nziza, kuko ziriya ntete zinini itinda kugira guhera mu ntuze mu ifu iyo urimo uraponda. So noneho uyu munsi mbazaniye agashya. So uyu munsi ndakoresha flu, hari ntuze veji ndi bukoreshe bita ingi bayita butternut squash. So iyi squash hari abantu bigeze kumbaza ngo nyishyiramo gute, so ko ndi buyigenze. So njyewe ndaza kuyikata, ntabwo nyikata yose, ndaza kuyikata. Noneho njye gukata ibyuzuye iki gikombe, ndaza gukata ibyuze, ndagihata nindangiza nkate ibyuze iki gikombe. Noneho mbifate mbishyire mu gasafuriya kanjye hariya ku mashyiga, mbitogoseho iminota 5. Nindangiza ndahita mbifata mbikuremo amazi, ayo mazi nyemba nabitekesheje mite mbishyira muri iyi grinder, ndahita mbishyira muri iyi grinder mbisye, noneho bibe nk'amazi. Nibirangiza ndaza kubiyereka ukundi bubi vangemo hano muri yafu ndimo ndaponda, ndimo ndabivanga byose. So ikintu rero ndi bumanze gukora muri iyi fu yanjye kugira ngo mvange ku isukari, ntabwo nshobora kubabwira pe ngo wakoresha iyihe. Hari abantu barya isukari nyinshi, hari abantu barya isukari igereranye. So njyewe uko nyumviriza nyisukamo, noneho nicyo kintu manza gushyira mu ntuze yanjye, manza gushyira mu ifu yanjye, ntashyiramo imisemburo ko ntabwo ari byiza kuba wakumviriza mu ifu harimo imisemburo. So nshyiramo isukari yanjye, numva ko yagira yakora, noneho nkavanga muri iyi fu. Noneho narangiza kuvanga nkafata nk'uko ifu nkumviriza, nkumva ko yaba yakoze, kuko ibisye cyane ibimeze nk'ifu. So nayo ushobora kuyumva pe ko yakoze. Wakumva yakoze, ikintu uhita ukurikizaho ni ikihe? Uhita ukurikizaho intuze
mita njyewe nkurikizaho umusemburo wanje cyakiko kimwe nababwiye nkavanga nanone ntashiramo n'intuze na n'intuze nifu I baking powder nkavanga amagi yarari akuruhande nuko gusa nta nayaberetse so amagi yanjye ndi gukoresha muri bikombe byanjye bingahe birindwi na amagi atanu so byavana n'amagusha gushyiramo simbizi ariko ngenda gukoresha amagatanu ndaza kuyafata nyakoroge mu gikombe ndahita fata amavuta nyashiremo nyavanga vange kugikubera ahita fata nakagira ibintu byimeze nk'ibitete noneho uravanga ku buryo bivamo muri yafu noneho warangiza ngahita nshiramo aya mavuta narangiza nabwo nkavanga byarangiza noneho nkahita fata ya magi yanjye nakoroze mu gikombe uko ari atanu nkahita nyamenamo nabwo nkavanga kuba abameze nk'ibintu ze nyine nk'ibitete ukavanga noneho warangiza ngahita nshiramo impuze byabimeze byanjye ya ntuze ya butternut squash mbanaske hariya nkuko nayitetse nkuko nayibabwiye mita nyimenamo imeze nk'amazi nayimenamo nkahita mbivanga hakavamo bya bitete nababwira ikaba smooth ikaba neza so narangiza ubwo ngubwo ikintu mita nkora yani do nababwira rero iyi ni duko nyikoresha so urumva ntago biba birajya mu amazi ngo bibe nkuko tubishaka amazi yanjye ni igikombe kimwe so byavana n'amazi ushaka gukoresha ariko urumva njye nkoresha igikombe kimwe so amazi yanjye ni igikombe kimwe mpita mfata amata nk'ibiyiko bibiri byonyine nkoresha ibiyiko bibiri byahangaha nkahita suka muri ya mazi nkayavanga ushobora kuyiteka nka kuriya kw'imyungu ukayirya so njye mba nashatse kuyirya mu mandazi so uburiye ntuze veji mu mandazi yawe y'amazi ni ukoresha nkuko nabibabwiye so uravanga ukabivanga ku buryo bigira iki biza kunoga ntihagire ikintu na kimwe wumvamo kumva yantuze cya gipondo cyawe kiri smooth ubwo uhita ufata ugafundikira njyewe hari abantu maze amasaha abiri isaha iminota mirongo itatu njyewe ikipondo cyanjye nkimaza isaha yose so isaha yose kiragenda kikoroha kuko iyo uyatetse nibwo ashyamo n'imbere ukumva kandi aroroshye arahiye ukuntu araryoshye nk'uko rero n'ubundi ayibasobanura iki ngiki impamvu gikunda uburiye veji kandi gihindura n'amandazi yawe rwose ahita asa agira akarangi k'umuhondo inside so usanga aboneka neza kandi anaryoshye wariyemo na veji mu mandazi yawe so ubwo rero ngiye kubereka ukuntu mbikora mu nkurikirane thank you umuntu wese afite uko akora amandazi ariko njyewe uko mbikora biba byiza amandazi usanga aryoshye usanga yumutse ntabwo usanga harimo ya mavuta kandi aya mavuta ndi bushiremo nababwiye ko ari ntuze ari igice cy'ikintuze cy'igikombe so aya mavuta usanga atari yayandi ari busigare mu mandazi nguze kuri ryo uri manyu ubona ari ibivuta ari amavuta gusa oya usanga ari iryandazi ryumutse nayo uhita uyavangamo noneho iyo uvanzemo ibi byose uhita ushatse washyiramo umoko wese nk'ubu ngiye gushyiramo umoko yose ndi gushaka ngo mbitsembe bivemo bya bintu twavuga
ubwo rero iyo urimo tuvugira aho nakona yavanzemo ya mata y'intuze ya Nido so ushiramo tuzi duke duke bivanye nuko ushaka ko bimera ngewe bivanye nuko ushaka ko bimera nshaka ko byoroha bikaba hagati na hagati. So, ubwo rero ngiye kukireka ya saha yose nakuvuga isaha yose ndakirekera muri aka kabesen ubwo ndagishiramo nyine nk'uku nguku iyo ngishizemo umuku mpita mfata njyewe tuvuta ngasigaho dukeya dukeya nukuvuga ngiye nkora mu mavuta noneho ngasigaho ntabwo nsigaho amavuta menshi nko gukora amavuta ushatse wakoresha blush mu gusiga ariko njye nkoresheje intoki zanjye so ndaza kukireka isaha yose nuko wanjye gufukisha ishashi mpita nshyiraho n'umufuniko w'aka gasorori noneho ndaza kumara isaha yose ntabifunduruye ndaza kubifundura bimaze isaha nkuko nababwiye hari habareka bikamara isaha irenga cyangwa munsi y'isaha ariko ngiye ku bwanjye mbireka isaha mbikuramo igipondo cyamaze koroha iri ndaza urayiteka rigashya rikaba riryoshye so ni ukuvuga ikindi cyo ngiye gukatiraho so ngiye nicyo nkoresha ubu ngiye cyanuze cya gipondo cyane cyaheje gushya ngira ngo hano murareba ukuntu nkuyeho ishashi murareba ukuntu cyabyimbye ntabwo kingana nk'uko cyari kingana kwa kundi so ubu ngubu ngiye kujya nkataho gitoya nkoresheje imbugita shyira hano noneho mbwira kugira ngo nkate amandazi yanjye nk'uko ushaka uko nyakata noneho mpite nyateka hariya muri ya mavuta ndi buteke iminota 15 sawa kandi ikindi kintu nababwira iyo ushaka hari abantu bakunda amandazi ngo yisatuyemo hagati iyo ushaka amavuta amandazi isatuye hagati ya mavuta mba nakoresheje ndi guponda uyakoresha ashushe nibwo ushobora ku amandazi iyo uyatetse yisatura nimba ushaka ya mandazi aba yisatuye hari abantu bakunda amandazi ngo aba yisatuye so ushobora gukoresha amavuta ashushe mu gihe cyagiye urimo uravanga yafu ya mavuta nashyiramo ngira ngo muribuka aya mavuta nayo nyatetse iminota 10 kuri 15 so ngewe nk'abafite amashyiga ari kuri afite imibare ushyira kuri 6 cyangwa 7 so nkateka nk'iminota nk'icumi noneho hari nk'iminota 5 harangi iminota 5 ugatukira kuri medium so noneho ugahita ureka gashya iyo minota 10 yarangira ugahita ugabanya ugashyira nko kuri 5 kwa medium yanjye iri kuri 6 ugashyira kuri 5 kugira ngo intuze noneho intuze ubukare nyine bw'intuze bw'amavuta bugabanuke noneho ugahita ushyiramo amandazi ikiza kugabanya umuriro ni ukugira ngo iyo ushyizemo amavuta amandazi ya mbere kenshi akunze guhita ashyirira kubera
amavuta bagishushye so uramanza ukareka rero agahuraho gakeya so ubu ngo tujye gushiramo ya mandazi yacu murareba ukuntu narimanyuye hano ngira ngo murareba ukuntu risa riraryoshe irindazi pe niyo waburi hano nkari guha wakumva ko bitandukanye uri kwa kunabwe nuburiye mu veji muri amandazi araryoshe araryoshe uzagerageze nawe uyateke washizemo yiriya squash uzambwira kuko benshi natetse rimwe bakajya bamaza ngo natetse gute arano nari nshyize aka video gato ariko ubu nabiberetse ukuntu ushobora kuyateka ngira ngo murareba ukuntu asa neza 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 ubu nashatse nashyize kuri isani kugira ngo mbere ukuntu nari nayamanyuye imbere agasa